hari na rimwe byegezeho ibicene ajya kuvugwa ko uri indaya rega ikintu cyaguca intege nzitire sinabyitaho baguhakatse ku bushumba vuba reka hashize hanjye mpigiraho ubundi kosa nakoze ikindi naravuze ngo nuvuga ibintu byanu utaragera uzagerageza ubivuge neza kugira ngo tazagerayo kabura ikivuga nemera ko umuntu ashobora gukinira muri iki kibuga agatsindwa akaza kubabwira uburyo yatsinzwe kugira ngo mutazatsindwa ibyo ngibyo byose birashoboka ya kandi kindi ntago nibaza niba umuntu yarahoze ari umujura akaza kubabwira ngo mwirinde ubujura ndumva Yesu avuga ntakavuga Yesu w'umujura niba umuntu yarasenye urugo akaza kukugira inama y'uburyo utasenya ari kukubwira Yesu utarasenya sinibaza ko wareba Yesu nka Mutesi wareba Yesu nka Yesu kandi ikindi Mutesi yaragukunda arimo arakubwira uburibwe buba mu gusenya urugo akakubwira uburibwe buba mu umuntu yasenya urugo yitwa indaya yitwa amazina yose bakayamwita Mutesi yarayiswa yo ngayo azi n'ingaruka yamugezeho cyakora igihe cyarageze ayahagarara hejuru nta kimuhagaze hejuru kubera ko twebwe abantu dufite kurebera umuntu mu byamunaniye ntabwo turebera umuntu mu byo yashoboye ariko abantu bagira ko kuko ni abantu bafite akantu k'ishyari muri bo badafite n'urukundo bumva ko umuntu yahera muri bya bindi yari byaramunaniye akabigoma akabigwamo akabyitirwamo n'izina Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turabumenyeho turakomeye turashima Imana ni Albert Niyonsaba kuri screen zacu cyangwa se zanyu bitewe na device uri kutureba ukoresheje computer, tablet, telefone kuri screen yawe uri kubona ko twakiriye Pastor Mutesi niwe tugiye kuganira harya umupapa bavuga bwana umama bakavuga madamu ngoma no kubanza madamu Pastor Mutesi niwe tugiye kuganira Pastor muraho neza muraho neza rube murakomeye ndashima Imana mwaka mushya twese hamwe mwabutangiye amahoro kuri pe atari amahahano atari amahahano amahahano ameze ate ayo umuntu agura sikora amahoro umuntu yishyura ku kwezi se kwari n'amahoro nyine y'imbere atari amahahano ubu amahoro y'amahahano ni nk'uko waje ukabona imbwa hano kuri ushobora kubona umusekirite ku gipangu ariya nayo ni amahoro ariko ni amahahano hari amahoro rero aba atari amahahano ngira ngo amahoro atari amahahano ashobora gutuma n'amahahano aboneka ya byose kimwe nyine ariko ayo ngayo atangwa na kirisito y'amahahano nayo burya ashira ajya amahahano ashira reka atari amahahano nta hantu ajya ajya ariko yose ni amahoro kandi yubahwe Pastor uko abantu bagufata nuko wifata ujya ubihuza ukabona bihurika nta na rimwe umuntu ajya ahuza uko yifata nuko abantu bamufata gusa uwo mwanya wazaturika imitsi y'ubwonko tureke kujya kuri negativity turebe kuri positive uko abantu bagufata ukumva urishimye tujye kuri abantu bagufata uko bagufata ukumva urishimye twashyiraho ko umuntu ahinduka ko ashobora kugufata neza aje akagufata nabi tujye kuri babandi bagufashe neza ahubwo yampe neza ndumva yazi neza na Yesu ubwo yaribarije ati hanze aho abantu banyita bamfata bata bimbwire neza ndumva ubizi ahubwo bimbwire babibata n'umugozi w'ibanze ko hari andi makuru ngiye kumenya uko bamfata nkishima ni gute yego iruhande rumwe ntago umuntu agufashe neza ntabwo byabura gutuma utishima nyine uko abantu bamfata nkumva ndishimye nukumfata nk'umubyeyi ko ndi umubyeyi yego kugufata nk'umubyeyi kuko uri umubyeyi naho uko bagufata ukumva ntiwishimye ni ukubusanya nyine uvuze ko ntishimye ubwo naba ngiye kubabwira ngo mwikomere amashyi nabyo nabyo ko babimfa ko umuntu yafata kose hari igihe bitambabaza hagiye bitakubabaza ahubwo bikampa gukora cyane no gutera imbere hari icyasha cyari cyajya kuri Mutesi ukumva wakigezemo uruhare kansure ndebe nzabireba neza okay murakoze nuko twinjiye mu kiganiro tugiye kuganira na Pastor Mutesi ni ubwa mbere tumwakiriye kuri Baraka TV
ariko turizera tudashidikanya ko bitazaba ubwa nyuma kuko ntago turi buganire ibi bintu ubundi ni ibyubaka impamvu twifuje kuganira nawe rero ni impamvu nyinshi zitandukanye cyane nizo muragenda mwumva mu kiganiro ariko mbere na mbere reka mbabwire insanganyamatsiko no munsi twateguye dushaka kuganiraho na Pastor Mutesi n'undi ntago itandukanye n'ijambo ry'Imana turarebera hamwe mu murimo w'Imana ibica abantu intege ibibakomeza inkomezi zivahe cyane ko ibaca intege muri no minsi twabonye ko ari ibintu byinshi cyane Pastor ni gute umuntu ati ubwo twinjiye mu kiganiro isanganyamatsiko irajya uti ni gute ufatanya umurimo w'Imana n'ibyisi kandi ntagira ikibangamira kindi ukaba uwisi ukaba n'uw'Imana utanu mujya mutegura insanganyamatsiko rero mujye muyimbwira mbere yego kugira ngo nange nyitegurire amasomo yego urumva ko icyo ni nk'ikiganiro cyiza ariko bisaba kubwira uwo mwagiteguriye ko ategura amasomo hanyuma gufatanya iby'isi n'iby'Imana nago ndamenye ibyari byo sinzi ibyo iri kwita iby'isi sinzi n'ibyo iri kwita iby'Imana impamvu hari iby'isi n'iby'Imana hari ubwo umuntu akora ikintu akavuga ngo ntago twatuzi ko umukozi w'Imana yagikora donc bakakijyana mu rwego rw'isi hari n'umuntu ugikora adasanga yambaye uwo murimo w'Imana cyangwa se bamufata mu ishusho y'uko ari umukozi w'Imana bakumva ni ikintu gisanzwe ariko we wagikora kuko uri umukozi w'Imana cyangwa se bagufashe mu iyondorerwamo y'uko uri umukozi w'Imana bakumva ni igikuba cyacitse kandi nyamara ukuyeho ko bagufata nk'umukozi w'Imana ugasanga ni ikintu gisanzwe ariko kuko bagufata mu iyondorerwamo y'uko uri umukozi w'Imana bakakigira kidasanzwe hari ugikora kikaba igisanzwe ibyo ni ibyo ibyo numva tutabitindaho kuko iyo umuntu yambaye umwenda wera iyo hagiye akantu kagatonyanga k'ibyondo kuragaragara cyane kuruta ibyondo byaba biri ku mwenda w'umukara yego umuntu wese rero tuvuge no kuba umukozi w'Imana umuntu wese wahamagariwe gukora ibyiza niyo ataba ari uwo mu rusengero poste yose waba urimo yego iyo unyuranyije bakagusanga akantu gatandukanye nibyo wahamagariwe gukora birangira byiswe ikintu kibi cyane kandi gikomeye gusa ikintu twibeshyaho ni kimwe ni ukwibeshya ku bantu tukabahindura abamarayika yego nta muntu n'umwe Imana yahamagaye ngo imugire umumarayika yamuhamagaye nk'umuntu kandi Imana ntihamagaye umuntu ngo ibwire abantu ko imuvanye mu isi imuhamagaranye na za ntege nke zose na kwa gushobora kwe na kwa kudashobora kwe kwa gutsinda kwa gutsindwa kwe nuko ngo Imana yahamagaye umuntu nta mumarayika Imana yahamagaye nta n'umuntu uri ku isi nk'umumarayika ngo asenye urwanda ikavuge ngo njye sinjya nkora icyaha ntawe uhari ntawe ubaho yego niba rero umuntu wese yagwa mu izo ntege kukihaho ibyo twitirira abandi tukumva ko abandi batabikora ni imyumvire tugifite nge murabyumva muti no igihe cyose wa wahawe inshingano ari uko bibiri kuvuga agomba kuba iyo rero ibyo byose ubyujuje uhabwa inshingano bisaba kubirinda ubundi Albert icyo nemeranya n'abantu niba umuntu yahawe inshingano runaka zo kwitwa ubwere ziwanye n'ubwere bw'idini runaka agomba kugenda akazirinda kwirinda ibyaha gusa ibyago byo ntiwabyirinda ushidukuhuye n'ibyago ariko nemeranya n'umuntu wese ko ibintu nk'ibyo umuntu aba akwiriye kubyirinda niyo mpamvu iyo uri intangarugero uri umubyeyi urera abana uyu munsi mfite abana ni njye ubahagurutsa ni njye uboza ibyondo ni njye ubabwira ngo musigeho none se bizashoboka bite ko ibyo mbwira abana ngo musigeho kandi nanjye ndi kubikora niba ndi kubuza umwana ibiyobyabwenge turi kubisangira niba ndi kubuza umwana kwiba ari kumbara nanjye ndi kujya kwiba bizashoboka bite buryo umusirikare wese ku rugamba agomba kurwana agatsinda cyangwa agatsindwa ariko bigaragara ko yarwanye umuntu akavuga ati nta kutari wagize Rick Warren yaravuze ngo napfa ngo kumva ye ngo bazandikeho ngo at least you tried byibuze waragerageje ariko ntihazagire umwandikaho ko yari umukiranutsi cyangwa ko yatsinze aha mu isi turagerageza bintu tukabitsinda ibindi bikadutsinda ariko nyine turi mu isi ntabwo turi mu ijoro wimenyeho intege nkeya nk'umukozi w'Imana kandi urasavinga abantu babizi ko naho muzahurira muri za ntege nke wamenye kuri wowe birashoboka ku bwa kamere ko bidakunda kubera kamere ufite cyangwa se umuntu afite ego bigashoboka ko ya mico mibi iraza kujya hejuru nyine
ariko tuvuge wa muntu ufite kamere yiganjemo imico mibi akwiye kuko umuntu ni umuntu we hari imico mibi ufite ariko bidakwiye ko ijambo ry'Imana uzarisavinga abantu umuntu yaba arabana ate niyo kamere n'imico mibi no gusavinga abantu watomoye ikibazo neza Je na kibazo mfite rwose gitomoye neza ukivuge mu mabara yacu na kibazo na kimwe na kibazo na kimwe n'umara rwose bivuge neza kugira ngo be batatse nkavuga nk'umusizi kare byo baza kumufasha okasubiramo numve yego hari kamera umuntu afite uvuga ngo umuntu wese afite umuntu wese afite ishobora kuba yiganjemo ibibi hari no muhamagara afite yakomoye kuri ya mana iduhamagara nyine yego urukumva nufata kamere ukaza kuyiha umwanya cyane hari byirangiza muri rwa rwanda nyamwinshi nyamwinshi usavinga bigatuma ibyo babwira bitaza kumva umbajije ku rwego rw'ubukristo ariko yego rw'ubukristo okay ijambo ry'imana riratubwira ngo ibintu kamere yanga nibyo mwuka akunda ibyo umwuka yanga nibyo kamera ikunda nibyo ishaka yego umuntu wese wahamagawe n'Imana bafite n'umwuka wera no kuvuga ngo umwuka wera araza gatse kamera iki ya kamera kandi ibi dukora ntago umutese yabishobora abishobozwa n'umwuka wera no kuvuga ngo wa mwuka iyi umwuka w'Imana uri mu muntu umushoboza gukora ibintu bimwe n'ibindi ntago twaha kamera ngo tuyihe ibiro byinshi ku muntu wuzuye umwuka wera oya kamera ishobora kuganza iyo umwuka atari muri twebwe iyo umwuka adahari dukora ibyo kamera ishaka ariko iyo umwuka hari atsindagira kamera yego wemera ko umuntu yakigisha icyamunaniye uwe donc hari ikintu ufitemo intege nke kandi uri umukozi w'Imana ugomba kukigisha no kukigiramo abantu inama byagakwiye ko ikintu cyakunaniye wenda ukigiramo bane inama hari uburyo bubiri nshobora kubivugaho yego iyo ugaburiye abantu ibintu utararyaho yego utagize icyo bikumarira naho butandukaniye n'umurozi kugira ngo habantu ikintu nuko wakiriyeho wagitetse wacyumvishe kimeze neza wakiriye ubwo ushobora kukigaburira abantu yego iyo umuntu ari kwigisha abantu ibintu bije atahawe n'Imana ntago bigira ubuzima muri ba bantu nta no bigira icyo bimarira ariko iyo ari kubyigisha bihawe n'Imana yego birashoboka ko bishobora kugira ubuzima bikagira icyo bibamarira ikindi naravuze ngo nuvuga ibintu byanyu utaragera uzagerageza ubivuge neza kugira ngo tazagera yo kabura ikivuga nemera ko umuntu ashobora gukinira muri iki kibuga gatsindwa akaza kubabwira uburyo yatsinzwe kugira ngo mutazatsindwa ibyo ngibyo byose birashoboka ya kandi kindi ntago nibaza niba umuntu yarahoze ari umujura akaza kubabwira ngo mwirinde ubujura ndumva Yesu avuga ntakavuga Yesu w'umujura niba umuntu yarasenye urugo kaza kukugira inama y'uburyo utasenya ari kukubwira Yesu utarasenya sinibaza ko wareba Yesu nka mutese wareba Yesu nka Yesu kandi ikindi mutese waragukunda arimo arakubwira uburibwe buba mu gusenya urugo akakubwira uburibwe buba mu umuntu yasenya urugo yitwa indaya yitwa amazina yose bakayamwita mutese yarayiswa yo ngayo azi n'ingaruka yamugizeho cyakora igihe cyarageze ayahagarara hejuru ntakimuhagaze hejuru niyo mpamvu ari kukubwira kuba rero umuntu yarigeze kunanirwa ibintu akaba yakugira inama njye numva wamwumva nk'intumwa igutumwe kuko iri kukubwira ibyiza byabaye iri kukubwira uburibwe yanyuzemo iri kukubwira urubwa yigeze kwambara kugira ngo utarwambara kuba rero wareba ukavuga ngo kuki cyagiye byakunaniye bishobora gutuma utakira mesaje yawe wowe niba ibyo bari kukubwira bigufitiye umumaro wabijyanye hari icyo bitwaye ubu batumye umuntu hano unzaniye amafaranga uyu muntu afite amakara impande zose n'umwanda n'uwo muri wese nawe wose ese amafaranga ndayanga ngo nuko uyazanye afite umwanda ndayakira mubwire ni urugendo wakoze kugira ngo ngerewemo amafaranga imana iguhe umugisha akigendera intumwa rero ntago yicwa niba umuntu ari umuvugabutumwa aravuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo aravuga Yesu watsinze wanesheje ushobora byose ntago avuga we aravuga uwamutumye imana ijya gutuma abantu rero ntabwo yatumye intungane yatumye abantu gusa imana ihamagara injije ariko ntikoresha injije iraduhamagara
ikadushyira mu rugendo rwo kujijuka rimwe na rimwe umuntu ashobora kunanirwa muri 90 mugahura muri 50 muri 2050 yarane mu gihe kimwe 1990 kubera ko twebwe abantu dufite kurebera umuntu mu byamunaniye ntago turebera umuntu mu byashoboye ariko abantu bagira kukuka n'abantu bafite akantu k'ishyari muri bo badafite n'urukundo bumva ko umuntu yahera muri bya bindi yari byaramunaniye akabigoma akabigwamo akabyitirwamo n'izina kuba rero umuntu yaguha ibizima ugatangira kubyanga kubwo kubyangira ibibi yigeze bimubaho ushobora kuba utabusoma bibiliya abantu bose Yesu yagiye ahamagara babaye intwari n'ibihangange nabo yagiye avana mu gutsindwa mu byaha mu byago no mu makuba ibintu nk'ibyo Pastor hari icyo wemera bibiliya yigisha ku rugo ubona ubu ngubu ukaba mu bakristo ukabona cyateshutsweho rega urugo ni urukundo yego nta kintu kirenze urugo kindi kitari urukundo kuba rero guteshukaho ni igihe urukundo rwawe rutari mu muryango yego ariko ubundi urugo ni urukundo nta rukundo nta rugo turebe rero nk'umupasiteri ndi kubwira abantu ati kuba umukristo suko ndagira ndabona urukundo rwabuze bivuze neza ati ni urukundo suko nzasanga urukundo rwabuze buri muntu akifitiye urukundo mu bana birashoboka ko yanakwica nkajyaho ndaza hano nk'umuhakanyi wa bibiliya nkavuga ngo bibiliya ibyitubwira bazavugure bakavuga ko niba umuntu mutagishobokanye bakabohora umuntu hakavaho ano mazina ashobora kwitwa umuntu ngo ni nda kuko yanyuranywe n'umugabo wa mbere kandi habuze rwa rukundo niba tubonye rwa rukundo rwabuze umuntu akazica undi akagenda ku cy'ubundi iryo zina riza rindi kandi bitashobotse ubu se nta n'ubyitwa kandi atarasenye erega tugiye kureba ibyo abantu bavuga ibyo bita abandi ntabwo watera imbere nta n'ubwo wanarya ntiwanaryama ariko igihe cyose ufite iterambere muri wowe ntabwo wita ku bivugwa n'abakuvuga ahubwo wita ku cyo wowe wiyita n'icyo ushaka kugeraho abantu bashobora gutera umuntu amabuye bikazarangira basanze ya mabuye bamuteye ariyo yahagazeho kugira ngo agere iyo agombaga kugera amabuye yose ntabwo ari mabi reka kubona ibuye ni ikintu kigoye kuterwa amabuye menshi niko uhagarara hejuru ukubaka ibintu bikomeye amabuye yose rero umuntu aterwa arayafata akayubakisha ikintu gikaze kandi gikomeye ugasanga ryabuye wamuteye uturutse aho ndaturutse aho ndaturutse aho yarakusanyije ayahagararaho guhagarara hejuru inkomezi rero muri uru rugendo nibyo ngibyo bivugwa ushingiye ku bwo buhamya bwa Mutesi tuzi tutari busubiremo inkomezi muri ubuzima uyikura he Pastor ngewe arube iyo umuntu azi yajya abatazi bibwira ko yayobye inkomezi ni uko nzi Mutesi nzi uwo ari we neza nzi yajya nzi n'aho yavuye nzi n'ikimutera imbaraga zo gukora ibyo ari gukora ibindi byose kandi nzi na shitani nzi n'imana nzi imikorere ya shitani nkamenya imikorere y'imana ibyo bintu byose iyo uzi kubitandukanya ntabwo ushobora kubura gukomera kandi mbibutse ko njyewe ibyo nkora imbaraga zimpa gukomera no gukomeza gukora ibyo nkora ntabwo nzivana mu mahoro nzivana mu ntambara imbaraga zimpa gukomeza gukora ibyo nkora ntabwo nzikura mu mahoro njye nzikura mu ntambara iyi ntambara zihari nakira imbaraga yego rero tujya dufata nk'ibibazo kuri Pastor Mutesi ari kwifata nk'ibisubizo kuri jyewe ni ibisubizo kuko urabona mperutse ko ejo bundi mu giterane nabwiye abantu ko intambara zose atari mbi ntabwo umuyaga wose ari mubi ndabinginze iki mucyumve neza ntabwo buri muyaga wose buri rugamba rwose ari rubi hari n'iziza zije gukura akajagari mu buzima bwawe k'abantu badakenewe Pastor ndagukunda uwo muntu ugukunda waretse Imana ikabashyiraho umunzani ikabagupimira ikakwereka abantu bawe ikakwereka n'abatari abantu bawe ikakwereka abantu
bakuvuganira n'abakuvu ikakoreka bo muri kumwe mushobora kuzakorana ibintu bikomeye ntagari buri muyaga wose rero dushobora kwita ko ari mubi hari nuza uje kugira ibintu kubura ngiye kubwange mu yaga ndagushimira imana kuko ufite byinshi uri gukubura mu buzima bwanje icyo nzi cyo amakuru ndayafite yego ushobora kwica umuntu ntapfe ugasebya umuntu ntasebe ukarwanya umuntu ntumutsinde ukarangiza umuntu ntarangire ugakora ishoka byose ngo zimye umuntu abwo akaba ari bwo yaka bikarangira baramufashije kumenyekana sibyo so rero njye w'inkomezi ikintera gukomera ni cyampaye gukora ibyo nkora hanyuma pastor rero mpamvu nanone turi buganireho ubwashize twari mu nkundura nundi byakuvugagaho ndero byangoye kubivuga byangoye kubivuga ntacyo binamaze iyo ibintu byavuzwe nawe uri musaruro w'igifite ahubwo tuvuga ku bitaravugwa ibyo biba bifitiye umumaro abantu hari na rimwe byagezeho ibice ntajya kuvuga ko uri indaya rega ikintu cyaguca intege ni igihe bavuga icyo uri cyo neza ubundi ukamubaza hagarara hariya unyita indaya unyita umwicanyi unyita umurozi unyita ibintu byose bibaho ese ugira ngo igikomeye ni icyo unyita igikomeye ni icyo niyita ngewe icyo niyita ni cyo mpa agaciro ntabwo naha agaciro icyo unyita bakwise ikintu utari cyo bitwaye iki ubu se yesu bamwise make byatumye adakomeza umurimo se ntibyarangiye yesu umwami w'isi n'ijoro ntibyarangiye ageze kuri misiyo ye ageze ku nzozi ze none se amagambo yatuma utagera ku nzozi zawe reka reka biriya ni utuntu tuba turi toto reka arube abantu bambonye ubu bashaka kurwana na mutesi babonye ahangaha ngewe narwanye intambara nahuye n'ibibazo mpura n'ibigeragezo biri ku rwego rwo hejuru ku buryo utu tuntu ngenda niyumvisha ngo tw'utugambo kuri gihe iyo nkurebye mba mbona uri nk'umwana wiga gutambuka nurwanya intambara zikomeye ku buryo utu ngutu kuri ngewe ni toto ni utuntu dutoya cyane rero kandi ntabwo nabarenganya nahangaha bambonye ako ntabwo bazi ngo mvuye he ese nabonye ikitire sinabyitaho baguhagaritse ku bushumba vuba bande suku simbizi niko nabibonye n'insitire nabonye ntabwo nafunguye ikiganiro nageze ngo ni wowe urukubye cyane uze kumbaza iby'amatitire rwose amatitire mbona ahemba n'abatabyaye titire barabyuka bagashyiraho amahembe ejo bagashyiraho indege ejo bundi modoka ejo bundi iki ubwo se bande se bande babifitiye ububasha n'ubushobozi bande nkorana nabo umurimo w'imana bande banyimitse bande ni ibyifuzo byabo kandi ntabwo ngomba kurwanya umuntu wese bitewe n'ibyo yifuza kuri mutesi pasitori ubwashize nagiranye n'umudamu ikiganiro ambwira ko yageze kugerageza kukugira inama habaho ko wagerageza kumufungisha ibyo bintu byarabaye ntabwo byabaye ntabwo byabaye igisubizo wifuzaga ko nguha yego ntabwo byabaye pasitori ni ibintu reka tubiveho twiganire ibyacu bisanzwe zikungira inama mu rukundo nanjye ntafi gushaka reka ni muhumure mu kibuga bataka ufite umupira nta muntu bashobora kwataka ntabwo bashobora kwataka umuntu udafite umupira yego ni muhumure tuno tuntu tw'utuyaga duto turangira yaba ntararwanya intambara nini ntago nakabaye mpangayitse bitewe n'izi ntambara ntoya urumva guharabika umuntu ntago byahindura imico ye yego kwita umuntu igisambo ntabwo bituma ahinduka igisambo none abonye n'uri kunyandikira mesaje ngo wanyishyuye bya bihumbi byanjye 400 namuhamagara ntiyitabe ntabuze niko gusa ngewe ndi tayari nateze agahanga ngaka buri wese akubiteho ibe yumva ashaka urushyi dore umusaya nguyu dore undi nguyu nutaraza ze nutaravuga avuge njyewe nta kibazo na kimwe afite aya mabuye mutera niyo azamfasha kubaka ibintu byanjye ariko ubu ntabwo urabona uzamenya inkuru za yosefu uzi ko yosefu urwego yagezeho yarutewe n'urubwa cyane kugeza intwara n'urubwa kandi ikindi ntuzigere urwana n'ibintu bya
utazi uko byatangiye iyo utazi uko ibintu bitangiye ntumenya nuko birangiye wowe ukomeza gahunda zawe gusa kandi cyo nzi cyo abantu bankunda n'abanyembaraga nagara abantu bashobora guhungabanywa n'aka kantu kakayaga ntago bishoboka abantu bankunda n'abanyembaraga rube okay fiancée igira uruhare mu gusenya urugo kubantu badafite urukundo yego muwe buryo rero kubantu badafite urukundo urabona abantu bari muri fiancée babigana niho umuntu agenda amenyera undi iyo mwageze mu rugo rero kuko urukundo rubabarira byose hari ukuntu umuntu agukosereza muri fiancée agakoramo amadega ntumubabarire mwazagera mu rugo bya bintu wavanye muri fiancée ukabigeza no mu rugo akaba aribyo bishobora kugusenyera yego kuko iyo umuntu ari gufiansa wa fiansa n'abakobwa ijana yego icyarimwe se none se ntuburi gushakisha ushaka kureba wavamo umugore gufiansa se no kugira gute none se gufiansa no gushaka none se ntibyemeye ko abe ngo uwo fiansheje icyaha se biba biremewe ibyo ndi kukubwira nangize ngo icyarimwe ukabateretera icyarimwe no bafite icyarimwe no nibyo ndi kukubwira ushobora kujya kuri ibi bikanga ukajya kuri ibi bikanga ukajya kuri ibi bikanga ukajya wa fiancé n'abakobwa 500 kugeza igihe uzabona wa 500 n'umwe akaba ari umugore wawe ni ukuvuga ngo rero ko akundi wagiye ubanyuramo n'ibiki byose hari ukuntu umugore cyangwa umugabo ashobora gusenya urugo yifashishije hashize yego kandi ubundi urugo rwubakwa n'inzozi mufite rwubakwa n'ejo hazaza kurebera ibintu muri ejo hazaza imigabo n'imigambi mwaba mufite hari ukuntu ufata umuntu ukamurebera muhashize iyo ubizanye rero ibintu muri fiancée abona amatika akomeye cyane iyo uzanye amatika mu rugo agusenyera urugo biba byiza ko iyo hari icyiciro murenze mugiye mu kindi cya kindi mugira uko musibanganya ibintu mugatangira ibindi bundi bushya ahashize hawe hari icyo hegeze hangiza ku mubano wawe se wowe se hakwangiza iki kereka ntafite urukundo kereka hashize hanjye mpigiraho ubundi kosa nakoze niryo nshobora kwicara nkigiraho ego hari kosa se ujya wishinja wowe mu rukundo wagize kugeza ugeza abantu mwigeze gukundana hari kosa wishinja ntaryo nishinja abantu baragutera amabuye bavanga ubugize umwere oya ntaryo nishinja ntese nze kwishinjiriza ahangaha siko munsetsa erega ndakuze imyaka 5 maze hano kuri social media ngenda nkura ntabwo ngenda nsubira hasi Okay, Pastor, mbeze bite koko ejo ndiyo nakiriye umugabo nibyo twaje tugaruka mu kandi kandi turi kuvuga ngo abavuga butumwa hari ibyo bakora wenda bikaba byaca umuntu intege bitewe n'uko yabibonye nyine akavuga ati burya ya mana twizera cyangwa ya mana dusenga abayitubwira nabo bako bameze ejo ni nakiriye umugabo atubwira n'umundi biri mu izo ngo nyine twagarukagaho atubwira ko ari yafashe umugore ari kuri video call ngo ari kuvugana n'undi mugabo umuntu akabirebera mu ndorerwamo yo kuvuga ubundi buno buhamya twakira ku ma social media kuvuga ngo mu rugo byagenze bitya mu rugo byagenze bitya ni ubwabyo pastor murabyemera biriya bino bintu bye ntabwo kuri channel yanjye ntabwo birageraho yego ruhande rumwe umuntu ashobora kubikora ari ubucuruzi kuko itangazamakuru nyine ni itangazamakuru umuntu ashobora gutangaza kuri kugira ngo acuruze kabiri umuntu wese agira uburyo akemuramo ibintu bye umuntu ashobora kubikemura muri urwo buryo kugira ngo aruhuke avuge kuko avuga ati nimpagarara aha ndavuga abantu banyumve nabuze aho navugira bakanyumva gatatu umuntu ashobora no kubikora ari Imana ibyemeye buriya abantu ntibakanga intambara n'ibibazo n'ibintu nk'ibi Imana ijya yemera ko umugore asebye umugabo n'umugabo agasebye umugore kugira ngo isi imenye ko wa mugabo yarenganye cyangwa wa mugore yarenganye noneho hari ukuntu dukunda kugenda mu mvura abantu ntibamenye ko turi kurira ariko kuko Imana izi ko udakunda kuvuga ibyawe ikaba yateza umuntu hari akajya kubivuga
abantu bakakwegera bakakumenya bakakubwira impore nuko byakugendekeye ya kamvuge ku ruhande rumwe urabona ko uriya mudamu no muvuga butumwa yego ikigaragara yavuganaga igikomere kuko kuba tubatse ntagari cyo yahisemo ubutumwa yavugaga buvuganaga igikomere ariko uyu munsi wa none abantu b'intwari bari kumwegera bakamwicaza bakamubwira pole bakamenya uko yakuze nuko yabayeho bakareba koko niba yamakosa yarakoze cyangwa niba atarana yakoze bakamenya uko bamuba hafi kigaragara kuraga ubutumwa ari wenyine kandi yakoranaga ibikomere byo mu mutima kandi abantu bashobora kumwegera bakamufasha imana rero iyo meke ibintu bijya hanze uyu mugabo ashobora kuba amubeshyera cyangwa atanamubeshyera usibye ko ijana ku ijana ntabwo njyewe njya mu bintu by'abagore n'abagabo mwabantu mwe nimujye hagati y'uyu mugore n'uyu mugabo we muvuge muziga ushaka abanzi babiri do abo ajya hagati y'umugore n'umugabo nimunahajya mujye muca urubanza nk'abavandimwe murarame ntimugire uwo murengera ntimube abafana ngo mugire uwo mufana n'uwo mugira gute mwigendere kuko mu gitondo ushobora gusanga zariya n'umugore yiyunze akajya amubwira ati ubwo uzi ibyo pasita Mutesi yambwiraga yarambwiraga ngo ntituzasubiranira atasheri ugasanga ndi gukomanga ntihagire n'ugira gute nukubita rero ufate bose hamwe nk'abana ukubitire hamwe ubundi wigendere nawe kuba umufana wa Zariya ukamufana wa Esteri oya Esteri arasenga ni umukozi w'imana imana yemeye ko ajya muri izi ntambara ifite nuko izazimuvanamo Azariya arasenga niba yarafashe umwanzuro wo kuza kuri social media atari imana ihamuzanye ari shitani ihamuzanye byose tuzabimenya nababwiye ngo urugamba rwose ntabwo tureba uburyo rwatangiye n'uburyo ruri kurwana ngo tuvuge ngo ruri mu imana oya ahubwo uburyo rurangira nibwo bugaragaza ko yari imana so rero n'urwa Pawulo wiswe umwicanye kubera inshira yari imurumye bamwise umwicanye ariko birangira bavuga ngo ni imana reka turebe uko ruzarangira naho ibindi byo njye nta mugabo nakwakira nta n'umugore nakwakira ngo aze kuvuga umugore w'undi aze kuvuga umugabo we ntabwo abagore bose bavuga abagabo babo nta n'ubwo abagabo bose bavuga abagore babo ariko kuko ariko wahisemo gukemura ibintu byawe amahitamo yawe yubahwe sinyabangamira ariko mu muco nyarwanda tugirira abana tugirira abana iyo uhagaze hari ukavuga ubwambure bw'umubyeyi uzi ko mwabyaranye bishobora gutera igikomere umwana hari ukuntu nyine wikunda ariko ntumenye ko hari abandi wanze byaba byiza rero ubundi nakuze bavuga ko ibyahi babifurira mu gikari urubanza rw'umugore n'umugabo ntabwo rukemukira kuri YouTube urushyize kuri YouTube buryo uba ugiye kwiteza shitani ugatuma tunamenya n'ibyo tutari tuzi ukambika ubusa urugo rwawe kandi burya ntibazakubeshye usenya urugo bamuteza umuhoro rero jyewe nka Mutesi nimbivuze nkanjye jyewe nkanjye nta mugabo wanjye nahagarara icyaha cyose yaba yankoreye nta mugabo wanjye navugira hano kuri YouTube uwo ni jyewe ariko sinzi niba umugabo wanjye watamvugira kuri YouTube ndi kuvuga nkanjye jyewe Mutesi ntabwo bishoboka mfite abakobwa mfite abahungu abo nabyaye n'abo ntabyaye n'abo ndera urumva ejo bazakenera kujya gusaba no gufata irembo ibaze tugezeyo bati uriya mugore yigeze atuka gutya na gutya reka ntabwo nshobora njyewe ntabwo nabibasha ariko uwo ni njyewe ntabwo njye ndi abandi nta n'uwo nsabye kuba nkanjye bivuze uko mbyumva nk'uko bimbajije yego ni ukuvuga ngo muri make umugabo usigaye inyuma atekereza nka Zariya ku cyaba gituma ubonye wamugira inama yo kutaza kuri social media namugira inama kubera ko reka mbabwire ahantu ntabwo muhazi uraza ukavuga abantu bakakwereka ko bari kumwe nawe bakagukomera amashyi bati yego twagiye twamusebeje twagize gute ariko hari urwego ugeraho ukisanga uri wenyine abagukomeraga amashyi ntawe muri kumwe na wa wundi wavuze ntawe muri kumwe nta n'ukwitaba bikarangira ubwo usanze noneho wicuje n'icyatumye ujya kuvuga gusa hari n'uvuga agakira abantu bakamenya ko yari yaragowe yego agakira mu mutima bikarangira abantu bamusuye ababyeyi bamugezeho yego aruvuga agakira abantu bakamenya ko yagowe yego cyane akaza agahagarara ati ndatabaza ababyeyi ndatabaza gutya kuko urumva njyewe ntabwo ndeba ibyo uriya mugabo yavuze ni iki yifuza yego ni iki yifuza icyo yavuze icyo yifuza se mwarakimenye ntabwo njyewe ndibaza nyine yifuza iki yifuza iki arifuza ko
tumwunga n'umugore arifuza kubaka arifuza kurengera umurimo w'Imana arifuza niki ibyo yavugaje nta kibazo yifuzaga kurengera umurimo w'Imana niko Imana yamutumye cyane umurimo w'Imana aho ho yabonaga bari kudusavinga ngo ibintu bitajyanye none se ni nabona yarabihiye ubusa bizagenda gute yarabihiye ubusa eh uwo murimo w'Imana yashatse kurengera se kuramera isanduku muzi ko byica Pastor iki ni umuntu yageza gukora aho hafi yawe ugatinya umuntu ntabwo umuntu hafi yanjye yankoreye ikintu ngo ntinye umuntu ahubwo yankoreye ikintu menya umuntu uyu munsi ngenda niga umuntu menya umuntu kandi umuntu ni isomo rikomeye ntabwo wamumenya ego ntabwo wamutinya ubwo waramumenye ntabwo namutinya ahubwo naramumenye umuntu se wamutinya gusa waba uri mu biki ntabwo bishoboka hari ibintu wigeze ukora mu buzima bwawe gisa izi ngizi ukaba ubyicuza bo ntabwo byabura ntabwo byabura niba nakubwiye ko nigira ku makosa nakoze yego nubwo nayigiraho ariko nshobora no kuvuga ngo ntabwo nagombaga kubikora uko nguko kwicuza aba ari urundi rwego ahubwo ibyo wakoze ukavuga ngo suku nakaba naragombye kubikora yego hari ikintu urakora ukumva ko wahahubutse byinshi ubyumva ari ubyumvishije cyangwa ubyumva ari ba bantu nyine babigaruye bari kugutera amabuye aya rega umuntu agira umutima nama umuhana umubwira ngo ahangaha ntabwo bagomba kubigenza gutya rega abantu inda y'umwanzi uzi ko uyiha amata ikaruka amaraso inda y'umwanzi uyiha amata ikaruka amaraso babifashe ntabwo kuvuga ngo abantu ngo ibice ibintu nk'ibyo nk'abantu usoma amakotsi menshi bigenda bite doraho nibere abantu umuhanga yararimbye aravuga ngo rubanda niba bi kandi nawe uriwe nanjye ndi rubanda rubanda wa mbere ni njyewe hagakurikiraho kuko kuri wowe ndi rubanda kuri njye uri rubanda ni wowe rero ngo abantu nyine ni abantu ni beza nta kintu kimwe imana izakugezaho idakoresheje abantu cyane yego nta na kimwe kizasenyuka bitanyuze mu bantu nta n'icyubakwa bidaciye mu bantu yego none se ubu turebe yefuta ese ntabwo bamwanze bakamwirukana ngo ni umwana w'undi mugore ni umwana wa maraya yego ese bamwirukanye ntabwo ari bagiye kumugarura rega rwe ibintu byose bibera mu bantu ntabwo imana ijya kureba abantu abakuvuze nabi ejo babyuka akakuvuga neza abavuze kuri igisambo barabyuka bakavuga ko uri umuntu w'imana abakwise inda ejo nibwo babyuka nibo babyuka bakakwita umubyeyi rero ibintu byose bibera mu bantu uko babaza ni umuntu no gushimisha ni umuntu uko urwanya ni umuntu no kurwanira ni umuntu mu buzima kubwira ijambo ribi rikakurya ni umuntu no kubwira ijambo ryiza rikakunezeza ni umuntu ibyo ni byo bintu biba mu bantu umuntu nyine ni umuntu wigendera afite ibyiza akagira n'ibibi rero apostle Mignone aretse kwigisha aravuga ngo niba kubwira ibibi icumi byo ibibi icyenda by'umuntu basi ujye ushakisha n'akacumi keza umuntu akubwira turiya ndamuzi gutya na gutya yego nzi niwe gutya na gutya nzi aho yiba nzi aho arara nzi avuga ati niba kandi keza umuzi we atari kunzi ko agira n'ubuntu ati basa ako dufata ko ibyo bibi byijyanire nawe ibyo bibi bakuvuzeho cyangwa hari kimwe numvise bavuze ngo mutese ni umukozi w'imana pe tutasenga ako si ubwo ariko hari n'ibindi bibi bavuze ariko icyo ngicyo nacyo barakivuze kabisa kumva ko nk'ibyo ngibyo ubundi umuntu ndashaka kubwira ndetse umubwire yego umuntu naza akakubwira ikintu ku muntu uzajya umubaza ngo warabyumvise cyangwa warabibonye tugiye n'ibyo numvise niko atangira kubwira ko ari ibyo yumvise umuntu ushobora kuza guhamya ikintu yabonye burya n'umwe ku ijana nawe akubwira ko yacyumvise urumva rero ni uko abantu bagiye batera kandi urumva njyewe nabwiye abantu ko ndi muri egizame bagira ngo ndababeshye ahantu nahavugiye ivugabutumwa rikomeye cyane
ririmo kubana n'abantu bose amahoro nigishije abantu kubabarira nigishije abantu kutita ku bivugo nigisha abantu gukira ibikomere nigisha abantu kwakira nigishije abantu imbabazi ibintu byinshi cyane imibanire uyu munsi wa none rero ndi mu kizamini isi irashaka kumenya mbese mute si byo yatwigishije we ni ubuzima kuri we ese niba mutukana ngo nabaze gutukana ese niba muvuga ngo nabaze kuvuga ese nawaje guhangana rero tubwiye ko munanganirwa n'imana mu magambo icumi yatumye amenyekana harimo ijambo rivuga ngo nusanga abantu icyenda bakuvuga ugatangira kwisobanura uzababara abacumi mu kwivuga gituza ibihe nibyo bisobanura ukuri ntabyo bakuvuga utakora kuko uri umuntu ahubwo kuba warabikoze no kuba utarabikoze tuzabibwirwa n'igihe wowe tuza ibihe bisobanura ukuri so rero njye ndi mu kizamini ese imbabazi yavuze arazigira ese kubana na buri wese yavuze nawe yabishobora njye handi muri egizami rero mureke nkore ikizamini cyanjye neza ntawe nkomerekeje njyewe nzagira ibikomere menye ko imana izabimvura nzanakomera ku bw'ibyo bikomere ariko imana izandinde gukomera hari uwo nakomerekeje abikomeretse abona ibibareba ariko genda hangana na mutesa kugira ngo ntazagire uwo nkomeretsa yego ibikomere bikomeye uvuga wenda waba warakize ku buryo wabwira umuntu nakize kino gikomere hari ibihari rigaburira ubuzima bw'umuntu n'ibikomere umuntu n'ibikomere byigendera ya nagize ibikomere byinshi kandi hari n'ibyo nakize yego gahunga yari yaramwe ngo nima nta gikomere mfite nzagende dusangire umuntu n'ibikomere byigendera erega buriya no kuvuga no guhagarara ukavuga mugenzi wawe nabwo n'ibikomere n'igikomere buriya n'ubuzima bw'ibikomere yego pasita hari ibyo bigarukwaho mu rushako rwawe byavugwa ugakomereka nanone nkomeretswa n'iki sakusa ya ruben naba nkomeretswa n'iki twisanye ukuri naba nkomeretswa n'iki nibyo abantu bavuze ko muri abana koko muri abana ntabwo murakura ntabwo nuko turi abana hari abandi tuganira kandi bakuru baturuta bakatubwira ko bikomeretsa nyine buri munsi nibwo bagitangira nyine oya hari urwego rw'ibikomere umuntu aba ageze cyangwa mwe mwarabimenyereye uze wakorera kuri ku karubanda ukavuga ngo uri gukomeretswa n'amagambo ahubwo batanakuvuze ubuze batakuvuze bakora iki gusa mesaje irimo n'imwe niba umuntu agusenya kubera ibyago wagize umenye ko anabonye aho wakoreye ibyaha aba ari kukubwira ngo ngutegeye kubyaha ukwiye kubikora ugashaka uburyo wihishe aya nta n'impamvu wegenda ube wowe usibye ko nihishe burya byagira umumaro erega abantu benshi ntabwo turi intungane ahubwo turi abahanga mu guhisha ibibi dukora hari ukuntu rero umuntu ahishurirwa aho wahishiwe ugahita ufata inkoni ukamukubita wirengaje ko nawe hari ibindi magana atanu ugakubitira umuntu ikintu kimwe kandi wirengaje ibindi magana atanu nawe imana yakubikiye niko gahunda zimeze kugira ngo abadukurikiye muri kubyumva turi kuganira na mutesi cyakora twaje natwe tutabyiteguye twari kubwira abantu badukurikira kubera n'ubwa mbere abantu bagiye bansaba kuzabatumira kuri baraka tivi uno munsi byakunze ahubwo ikibazo cyabayeho ntabwo nageze amenyesha abantu ko turi buganire uno munsi kugenda ubike ikiganiro nangiza uteguza abantu urangiza ugishyireho nari kubateguza bakambwira ngo umutesi mutubarize ibingibi uri kuba nkibitse n'ubundi byabansaba kuza nkagaruka namaze kubateguza nkakubaza bya bindi nkabiteranya nkasohora ibiganiro bibiri kandi ntabwo byakunda ese n'ubundi ko tukiri kumwe ni ukuri turacyari kumwe umuntu wese wifuza kugira ibyo ambaza azambaza yego nzamusubiza tumutanga telefone nta kibazo nzanze kwishyira hano ku kiganiro wishyire no ku kiganiro nzamusubiza gusa hari ntabwo nsubiza ibibazo byose kubera iki pasita ariko nubwo mwabimbwiye nawe nshobora nabo icyo nabonye ushobora kuba mufite ibyo bikomere ahubwo mukagira nyine niba nawe akita kutwiyemeraho ntabwo uri budasubiza ibintu byose hari igihe ndadefanda iryo jambo yego hari ukuntu umuntu akubaza ikibazo gikubiyemo kukumenyera kugusuzugura gushaka kugusenya ntabwo icyo njya nkimusubiza nicyo nashatse kukubwira hari ukuntu uha umuntu uburenganzira bwo kukubaza
agahita kurira yego nicyo navugaga so rero ntabwo njya nsubiza ibibazo byose kuko na Yesu arabivugaga ngo akabimenyesa nawe uzamureye neza buryo ntiyasubije byose ya agasubiza byose byabwiraga mu migani kandi gusubiza n'uburenganzira bw'umuntu no kudasubiza n'uburenganzira bw'umuntu ntabwo abonye umuyobozi babaje baramubaza arabareba ahita katarigenda ariko yaje gusaba imbabazi ariko burya uriya mwanya niko yagombaga kubikora birashoboka ko reka kambwira Robe ushobora kuzava mu isi utaricuza impamvu wacecetse ariko ushobora kutahava utaricuza impamvu wavuze abantu benshi mu isi bicuza impamvu bavuze ntabwo bicuza impamvu bacecetse abantu benshi mu isi bifuza impamvu bavuze ntibicuze mubyara igihe biba ikibazo guceceka erega n'igihe no guceceka kiba ari igisubizo ese wagize ngo buriya guceceka si igisubizo ni igisubizo ku ruhande rumwe kinakomeye cyane uzi kumva umuntu wese yiteze abivuzeho icyo abivuzeho iki ntacyo kuba atavuga nacyo ni igisubizo hari ubuzima waciyemo izi sano n'umunota wibuka ugashima imana ku bw'ubwo buzima bwinshi cyane mwadusangizaho nimba tutabagoye gato cyane ahantu hose se ko bugiye buhari ubuzima naciyemo nibuka ngashima imana n'ubuzima bw'ibihe bibi byago n'amakuba n'umubabaro nanyuzemo ubukene yego ubwo nibwo buzima nibuka uyu munsi wa none ngashima imana nubwo ntaraba uwo nifuza kuba we ako sinkiri nahoze ndiwe nubwo ntaragera aho nifuza kugera ako sinkiri aho nahoze ndi byanga bikunda ari byo imana yakoze kandi ntareka kuyishimira nubwo ayo mashimwe ariyo ateje imvuru n'intambara ariko ntago nareka gushima imana kuko imana ntigikora ibintu ntigitanga ibintu idafitiye uburinzi ikintu cyose imana itanze iba igifitiye uburinzi kandi icyo imana iguhaye iba ifite uburyo izakidefanda mu bantu iyo uzi ko wakuye ibintu ku mana urituriza abarwana bakarwana nawe ariko yabiguhaye irakurwanirira rero ubuzima nanyuzemo uyu munsi nibuka ngashima imana bwari ubuzima bw'agahinda n'umubabaro bwari ubuzima bwo kuba njyenyine hari igihe nabayeho nigunze ndi njyenyine kubera ibyo bikomere mwumva ni nayo mpamvu nsangiza abantu ubuzima bwanjye nkababwira ngo ibintu byose urimo bifite igihe nta bihe bitarangira hari igihe shitana azagashuka umuntu akamubwira ngo ubu bukene ntuzabuvamo akamubwira ngo aka gahinda ntuzakavamo akamubwira ngo uzahora urira urinde usazurira nawe ugahita wiyubakira akazu k'umubabaro ugahita usasa igitanda cyitwa amaganya ugahita wiyorosa ikiringiti cyitwa agahinda hanyuma rero ukajya ujya ku meza ukarya ibiryo byitwa shavu ukabaho muri ubwo buzima ariko satani ni umubeshyi ndatangariza umuntu wese ko satani abeshya satani ni umubeshyi ndashimira imana kubwo ibyo imana imaze kungezaho kandi uko byagenda kose ntabwo imana ikora isubira inyuma imana ikomeje no kumpa ibindi urwana n'ibyo Mutesi agezeho azarwana mpaka azanagera hapfe kuko imbaraga zibimpa ni imbaraga zikomeye cyane z'imana nta kintu kimwe niyana nicyo nigezaho byose mbihabwa n'ubuntu bw'imana n'urukundo rw'imana kandi nzi ko urukundo ni imbaraga kuba rufite rwana kwica bihaye kurwana n'urukundo so rero ndashimira imana cyane ubuzima bwa Mutesi nibuka ngashimira imana ni ubuzima bwari bwuzuye inzara kuburara nkabwirirwa gushaka simbone kuzenguruka ahantu hose nsaba akazi nk'akabura kubana n'abana bakicwa n'inzara muri kumwe ntacyo utakoze nk'umubyeyi kubaho utagira icyo wambara uri n'umukozi w'imana kubaho mu buzima bwo gutabwa cyangwa gutsindwa kabaho waratsinzwe ntawe ukureba kubaho uri abantu bose babona ko ntacyo umaze nta n'icyo uzamara kuko bashingiraga ko nanjye ntacyo nimariye hanyuma rero uyu munsi wa none iyo ndebye Mutesi w'icyo gihe nkabona na Mutesi w'uyu munsi ushobora guhagarara akavuganira impfubyi zikarya ushobora guhagarara akavuganira abapfakazi bakambara ushobora guhagarara akavuganira abashonje bakabona ibyo kurya bakabona uko babaho uyu munsi wa none bishimira imana kuri jyewe kuko hari igihe nari ndiho nanjye ubwanjye ntafite uko mbayeho ariko niba nshobora guhagarara hano nkafata mikorofone bakishyurira umuntu minerivare nkafata mikorofone abantu bakamara nahari igikapu cyuzuye imyenda umuntu yanzaniye ngo nzajye gutanga iyo myenda urumva niba uyu munsi wa none ngewe nta nubwo nirebera mu bindi bintu ntabwo ndeba mu byo nimariye ndeba mu byo mariye abandi ndeba mu bintu imana ikorera abandi inkoresheje
uwo niwo mumaro naje ku isi kubera abantu ndi ku isi kubera abantu ndi ku isi kubera abandi kandi abo mbereyeho nta kabuza byanga bikunda nzabaha ibyo Imana yanzaniye kubaha nzabakorera ibyo Imana yanzaniye kubakorera uko byagenda kose nta kintu na kimwe gishobora kwitambika umugambi w'Imana mu buzima bwa Mutesi ubwo buzima rero nabayemo nibwo nibuka kugeza isaha ngahagara ngashima Imana yego na amafaranga ko hano hari igicuro niba ndatabona amafaranga nta yarimo baguhaye abantu mfite igicuro hano ku jisho abo mana ntagari wowe abo bantu nyawe ntagari wowe ahubwo nawe utanga nde yego bamwe nigunga mfite igicuro natanga nde gute kandi mfite igicuro cy'amafaranga kibaheze anga ku jisho se Ya icyo nabwira abakurikiye Baraka TV hirya y'ibyo byose umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo yego reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Baroma cya 12 murongo wa 17 yego cyangwa duhere kuwa 14 haranditse ngo ababarenganya mubasabire umugisha mubasabire ntimubavume mwishimane n'abishima murirane n'abarira muhuze imitima ntimukararikire ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje ntimukiyite abanyabwenge ntimukitura umuntu inabi yabagiriye mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza niba bishoboka murwanye uruhande mubane amahoro n'abantu bose bakundwa ntimwihoranire ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo kuko byanditswe ngo guhora ni ukwanjye ninjye uzitura niko Uwiteka avuga ahubwo umwanzi wawe nasonza umugaburire nagira inyota umuhe icyanywa kuko nugira utyo uzaba umurunzeho amakara yaka ku mutwe iyo niyo message nabaha nimukitura umuntu inabi yabagiriye ndabinginze ababagirira nabi ntimubavume iko ijambo rivuze ahubwo niba bishoboka ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose bose harimo abakurwanya n'abakurwanirira bose harimo abagukunda n'abakwanga bose harimo abakwemera n'abatakwemera bose harimo abagusebya n'abagusingiza bose harimo abakuvugiriza impundu n'abakuvugiriza induru bose harimo abaguhimbiye ibinyoma n'abari kukuvuga ukuri niba bishoboka ukabubona wabishobora ukabubona wabibasha ku rwawe ruhande wivuga uruhande rwabo gerageza urwawe genda ubane amahoro n'abantu bose birashoboka ko uyu muntu atifuje ko mubana amahoro ariko ku rwawe ruhande birashoboka ko ari kugutera amabuye afite inkota afite kukurwanya afite kugusebya afite kukugirira nabi nta kibazo niwe ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose genda ubana amahoro n'abantu bose ijambo rirambwiye ngo ntimukitura umuntu inabi yabagiriye ntugasebye umuntu kuko yagusebeje ntukime umuntu kuko yakwimye ntukavuga umuntu nabi kuko yakuvuze nabi wirwanye umuntu ngo nuko yakurwanyije wikubite umuntu ibuye ngo nuko nawe yari guteye oya ahubwo umwanzi wawe nasonza
ufata icyo kurya muhereze ariko tubonye nagira inyota ufata icyo kumumuhe ariko se ijambo ry'Imana ryo rero tubonye ko ari amakara tuba tumurahuriyeho nta kibazo kiba bivuga kuri iyi aya makara si wowe ukora icyo usabwa kuko igihe cyose umuntu ashaka kwica cyangwa gukubita utamukubita arobe amarira yurengana aravuga amarira yurengana aravuga agahinda kurengana karavuga umubabaro w'urengano uravuga ntabwo abantu bashobora kureberera ariko rimwe na rimwe hari igihe Imana itareberera kurwawe mbivugira rwawe ruhande kurwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose murimo murumva ibintu byose njyewe mutesi manitse ikiganza mbabariye umuntu wese wantutse wansebeje wamvuze wampimbiye ibinyoma n'uzaza nyuma ye nawe azaza asanga ari kuvugira mu mbabazi kurwanjye ruhande ndashaka kubana amahoro n'abantu bose hanyuma message naha abankunda ndabizi n'ubundi murankunda ndabizi n'ubundi icyabateye kunkunda si jyewe ni Imana yabashyizemo urwo rukundo mwihanganire byose niba muri kugenda mwumva n'umuyaga uhuha kandi Imana iraje ibikubure ari igihe muzabyuka mu bibure kuko Imana ni umubyeyi ntago ari Imana si umugome Imana si nk'umuntu hanyuma abakunzi banjye mukomere kandi mukomeze gukora umurimo w'Imana mukunda abantu Imana nyagasani sinifuza abantu bahangana ku bwanjye ngenda mbona ama message menshi uriya usibye wamugira gutya oya mwebwe muhagarare gusa mwiturize murebe icyo ibi bintu byari bije gukora ntagira umuntu murwana nawe ntagira uwo mutuka ngo nuko yantutse ntagira uwo muvuga nabi ngo nuko yamvuze nabi ntagira uwo murwanya ngo nuko yarwanyije mwebwe mwiturize gusa data araza papa araza kubikemura n'umwana ufite se ntabwo ndi mpfubyi mfite kireberera mfite iwacu papa arabikemura ubundi mukomere cyane ariko niba bishoboka kurwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose ugire umutima w'imbabazi wuzure kubabarira umuntu iyo ababarira ababarira ibyamubabaje ushobora no kubabarira ukibabaye nk'uko Yesu yabikoze yababariye akibabaye akiva akimanitse ku musaraba atanga imbabazi izo ngizo nizo mbabwira igakubabarira ukibabaye igisebe kikiri kuva utanga imbabazi icyo shitani yifuza ni ukukubona wihorera ni ukukubona urwana ari kugira ngo wegira gutya gusa vuga uti nta kibazo ijambo riravuga ngo ugukubise urushyi mu musaya ujye uhindukira kubite n'ahandi kandi ntabwo ari buri rugamba rwose ruje ku buzima bwawe ugomba kurwana hari n'urugomba kurangizwa n'igihe hari intambara zirangizwa n'igihe so Imana iri mu ruhande rwawe kandi nigeze mbabwira ko ndi ikibaho Imana yigishirizaho abantu amasomo ndakwinginze n'ubu wige wongere wige kandi utegereze duhagarare turebe uko iri somo naryo rizarangira niba bishoboka ku rwawe ruhande ubane amahoro n'abantu bose ese pastor ibihe ugezemo ntago byaba imbogamizi y'ibyo ubwira abantu ntibabyumve bitewe n'ibihurimo ukabwira tuvuge n'urugero ugiye kubwiriza umuntu ari kumva zino ntambara zose ntajya bijya biba ngombwa ko akweretse ko atakumva nawe ukabibona ntago birambaho none se ubungubu wabwira Darlene ngo mama we ni mubi kandi ntaramubera mubi ntago bikunda reka erega kuba wasebye umuntu ntago bihindura imico ye arube nkubwira ijambo rikomeye nta muntu uzakuburaniraho utari nk'imico yawe ego njye ntago uzaza kumbwira ko Arubere ari umukara mbizi neza ko Arubere ari icyatsi njyewe nzi Arubere wize kunshyiramo ko ari umukara njyewe Arubere namenye ni icyatsi rindira nzamenye uwo mukara mwimenye ariko ntawubwiwe nawe ego njye kuba mbitekereza nyine ubwo mbitekereza bitandukanye mba numva byagira impact nyine mfite mbitekereza nanjye nkagira iyanjye nyine ababipanze aka gatsiko kazi ko bizagira impact aka gatsiko ko kazi ko bizagira icyo bitwara ariko se nibirangira umuntu bashatse kwica adapfuye bizagenda gute nibirangira uwo basebeje se adasebye nibirangira se washatse kurangiza atarangiye nibirangiza se uwo barwanyije batamunesheje ubwo rero tugarukira aho ngaho yego pastor murakoze cyane Imana yahe umugisha namwe muhabwe ko tutarasoza hari igihe umuntu areba ikiganiro ashaka kucyumva gusa akumvaho nimero
nazitanga kuko ari gihe batwandika 0788 81 86 0788 81 86 yego murakoze cyane Imana umugisha.